turi kumwe na Ivan n'umugore we. Oya. Wishi. Oya. Oya. Nase nibe tarwa wenu wanyu. Ese ubureka nkubaze. Wishimiye guhangana na stress z'uko umugore wawe arwaye ugangana nange ubwange. Njye uyu mugore simukunda nakubwiye ni umunyarwanda cyo umugani ngo ndakwanze n'igiva mu ndagukunze. N'ubwo bizanabaho. Ubundi udakunda umuntu wirinda ikiguhuza nawe. Ibintu bitumuriro. Faze na netere uko byagenda kose ntago bijya bihura. Hi kaz bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nongeye kubasuhuza mbifuza kugira ibihe byiza mwese mudukurikira umunsi kundi reka nshimire wowe wakoze subscribe ukandika na comment no kuri muri iminsi ndashimira wowe wandika comment ziri kuba nyinshi mugiye muzandika kugira ngo uko ni nziza ziradufasha nange nzikuramo inama ndetse nabo twaganije bakasukuramo inama ushobora kwandika comment ku kiganiro warebye hari inkunga yifuza gutanga ari ibitekerezo cyangwa se ndinyunganizi yose ukandika muri comment n'ubwo akandika ijambo rimwe kabagahagije ariko tukabitwereka yuko wakurikiye ikiganiro cyacu turi kumwe na Ivan n'umugore we. Oya. Wishi. Oya. Oya. Nase nibe tarwa wenu wanyu. Oya winyongera imisonga. Oya kaza Ivan. Murakoze cyane. Ariko waratubeshye icyo nico kintu ngo cakongera kukubaza. Ko nzi ko abagore ari bo batagira gahunda ukabukabije kwica gahunda. Waratubwiye ngo tugutegereze uzigiye twaviriye hano. Murambabarira ndabanza kwisegura ku bakunzi. Inshuti n'abavandimwe. Abantu bankunda banyereka ko turi kumwe kiragiye byo mwaramamagara ko mumagara ndi bize na mfite umwana ari kwa muganga umwana twamujyanye kwa muganga bamusanga mu muhondo. Ngo yaragiye mu muhondo gihe ibyo nari mbizi nyine ndi muri stress mwahamagaye ndababeshya ariko mumbabarire nta kundi. Oya nta kibazo tugiye kazi nabi murakoze cyane wambaye agatenge noneho babaye umubyeyi yiyeberanyije nagira ngo mwereke ko ndi umubyeyi byuzuye yiyeberanyije umva nabihamije ariko buri ubyeyi ni ku mutima ntabwo ubyeyi ari imyambarire itaza kwitwira kubera ko utabasha kureba ku mutima wanjye nibuze urebe inyuma urebe ibikugaragara turabona turebe ibyo tubasha kureba n'amaso sibyo se niko bimeze hanyuma rero cya gihe nari naje kukubwira ubutumwa Ivan yari yantumye ariko bibaye byiza ko nawe ahari ngira ngo rero nta bindi ndi buvuge ubu nimwe mugiye kuganira muri babiri ndabizi Ivan afite byinshi ku mutima hari ibyo twaganiriye utaruhari hari ibyo nashe kuganiriza hari ibyo nange wansubije adahari ubu ndagira ngo Ivan nawe nzi ko nawe ufite byinshi byo kumubaza ndagira ngo muganire uko muri babiri buri muntu umuha abwira umuntu nk'uko wansubije ubushize n'uri mwimwirire naye nk'uko yari yantumye n'untu wabikwibwirije kugira ngo ndifuze ko uyu munsi twafata umwanzuro ku bibazo kuko ari wowe ufite ikibazo cy'umwana ari Ivan afite icy'umwana kandi we afite na byinshi binamukomere muri iyi minsi nifuza ko byagakemutse ariko mubiganiriyeho. Iki kiganiro rero ni icyanyu ko muri babiri Ivan ijambo ni ryawe nimba wifuza kumubwira ibiri ku mutima wawe hanyuma nawe akagusubiza numva ikiganiro tugiye gukora kandi byaba byiza tugisoje hari gikemutse. Murakoze cyane. Murambora ntabwo ndi muri mudu nziza nsa nk'ufite stress mu mutwe na ndumva nawe mu guhuguka ariko turaganira kandi Imana iradufasha iradushoboza. Yavuze ndimo ndashimira inshuti abavandimwe n'abagenzi cyangwa abakunzi twereka ko turi kumwe ariko hari umuntu wansabye ngo nyivuga nimero yatubonaho ushaka kudusengera kutugira inama ubundi bufasha n'inkunga nyinshi kandi zatugirira umumaro. Njya mvuga hari umugabo wajya kungira inama babiri ariko narabuze yenda bajyaga bamvugisha bakangira inama nk'ubu nsigaye numva meze nk'umusazi. Ni 0785 8 0 8 7. Iyo nimero wayimboneraho kangira inama ukamagara ushaka kugira ngo mwasoringe mu mutwe mba numva ibintu byanshanze. Icyo ikintu mvuga rero ikintu cya mbere ndabanza gushimira Keza si ubwa mbere mushimiye. Keza yaradufashije mu kubaho kwacu nabaye umugabo narabivuze na mbere nubatse urugo kubera Keza. Ndacyana rwubaka nibwo ndimo ndanarwubaka ari simbizi nibirimo birancanga sibyo ko umuyaga waje n'ishuheri ariko
jambo ry'Imana ravuga muri byose dushime nange ubu ndashime muri ubuzima biragoye gusa ndanezere kuko mbonye umuntu ariko ngiye hari abantu bajyaga bavuga ngo umuntu ngo ubundi umuntu ni ikimurimo ariko niba navuga sinzi Imana niyo mucamanza singiye guca imanza ariko uba yaba inshuro namuhamagaye yagihanuka sinzi ariko gusa icyo navuze cyo nta nubwo nisubiraho sinicuza yarampemukiye kuko ubwira abanje aravuga ngo azampemukira kuko yabigezeho mbwira abantu batakurikiye madamu wanjye ameze nabi waje neza Shakira muzi ubwo none nsigaye mubura mu minsi ishize twamufashe tumujyana kwa muganga baratubwira ngo yorohewe asubira mu rugo none asubiye mu rugo aragenda hari igihe bwira namubonye akararayo bugacya ejo nkongera nkamubona akaza none hasigaye aza ahubwo mbona ashaka kunkubita n'igihe azankubita ikintu n'idanje nyine none ntabwo byoroshye bigaragara ko oya umwana nakubwiye ko ari kwa muganga umwana ari kwa muganga bamusanze arwaye umuhondo imirire mibi ubundi ubwo nyine umwana urumva nimba mama atamwonsa cyangwa ugasanga nyina mese yakonka ibyo uyu muntu yakoze ase ubundi ushaka buri wambwiye nura nka mugwayenda ase we nawe wamujugunye ntabwo byoroshye gusa umugambi wawe wagezweho Imana niba Imana ukorera izaguhembe nibyo navuga none se kutangiye kujya mu nzira mbi kandi wari watangiye mu nzira ntabwo ndi bujye mu nzira oya ariko n'umuntu nditonze n'amagambo ndi buvuge nababwiye n'umutwe ntabwo nuje oya gusa ibyo wakoze Imana ukorera izaguhembe kuko sinzi niyariyo cya ku ruhande we mubwira ibyo yifuza kumubwira unamubaza ikibazo cyose yifuza kumubaza iyo kuvuga ngo ngiye ikibazo ushaka kumubaza kugira ngo yenda ibyo yakoze abihindure umugore wanjye akire ibyo yamuterereje arasaba iki agomba iki tumugomba iki kugira ngo tukimuhe umwana yenda umudamu akire yenda ndeye ko n'umwana yakire uri mu kwa muganga ve ubu ni muganga ndabyemeye pe kuko nubundi niba ari ubuganga yakoze se biranze ibyo ari byo simbiza ariko kuko yabimbwiyeho amaje kubimbwira kuko arabisohoza ngo umugabo nuvuga ikintu akagisohoza nawe yarakivuze aragisohoza nta bintu byinshi bifite byo kuvuga nabwiye ko numva ntabwo meze neza rwose n'abantu barabibona ntabwo nuje ntabwo meze neza ntabwo ndi tayari ariko ayiva nkubwiye wifata ukavuga ngo ni njye waroze umugore wawe ufite gihamya njye warambonye muroga ndayifite narakubonye nanakweretswe usibye no kukubona muramweretswe none se ariko biri sirena rose buretse gato inzozi nawe zihurira no kuba wabonye ikintu ariko n'amagambo yambwiye keza reka nkubwire yenda waramfashe ariko aho nubyivangemo ubu noneho ni njye nawe wakoze ko wamuzanye ubu ni njye nawe ntabwo nshaka ngo ibintu byivangemo ubu ni twe bireba apfa guca bugufi gusa tugakemura ibibazo rwose pe niba ushaka niba hari ukuntu bigenze ukamuvura rwose ndabigukorera ariko ntabwo ndajyaho ngo nkubeshye ngo ndi bumuvure kuko byamubayeho nta ruhare nabigizemo sinzi uko byaje mba nkubwire nakubeshye icyo wakora cyose blessing nawe nzaguha rero niyo mpamvu ushatse wabihindura ukareka kumugira kuriya kuko uko wagira kose ntawe uzabona niba utazampa blessing ubwo ngiye gukenyera nkomeze ubundi mpangane nawe si byo ushaka se reka nkubwire mu kiganiro duherukanamo igihe yatwirizaga tukamutegereza kuko ubonye ameze neza mbere se kutamukunze ntabwo byashoboka rwose nzemera ndwanye umwana azajya muhondo nibyo ndwanye ngire ne ariko ayiva ni ngiye rero sinzi ikibazo ufite njye naganiriye na Keza mubwira yuko mugomba kumpa umwana igihe jaya kigera akagusura nanjye akansura ntuzane ibintu byo kwikunda ngo unyereke ko ari wowe nyina na se ibyo bintu ntabwo ari byo kumbwira ngo ufite stress izo ufite nawe ndazifite ese reka nkubaze ubu ari nkawe uwo mwana naramukwimye uri se ubu waba witwaye ute
Ese ubureka nkubaze wishimiye guhangana na stress z'uko umugore wawe arwaye ugahangana nanjye ubwanjye byuko nirirwa ngo hamagara nkubaza ngo wampa umwana wanjye urumva ibyo bintu ubyishimiye kuba byose bikureka umutwe gereka mubwire mwana ibintu nakubwenda komeje uri muranyicira ubugingo n'umutima ariko uko byagenda kose nzarwanaho naravuze cyo koze inama nibangira inama nkabona haturutse inama nyinshi cyo genda sinzi uko bizagenda ariko mu mutima wanjye atarana rwara twarabivuganye uriya mwana niwe buzima bwacu aho yavuye aho twamukuye turahazi abantu baradufashije umwana arakuze abayeho neza none ubu maje kubona akuze yanyweye amata y'ihene nta kintu cyabo na kimwazi ejo bunduza nta bombo wazanye ese reka mubwira za guteza akavuye yazanye kimwa buriya rero mva nkubwira keza ushaka kubyivangamo banze mubazi yazanye abivuze neza cyane ke buretse gato abivuze neza cyane ngura mwana no buzima bwacu bivuze ngo muri abo ngabavuze nange ndimo kuki samunye we nago uri mu rwose mu buzima bwanje nago ne nago nanabana n'umurozi kwanze ubu kuvugana nawe ahubwo giye ndumva sinzi kisigaye numva ari ikibazo nifuzaga kuvugana nawe ke reka mubwize kubona imwe kintu ushaka uje kuvugana nanjye nashatse kugira ngo duhuze ndebe ikintu nakora ariko atari mu mwana niba amafaranga yenda ashaka umuntu azagerageza ajye kuyashaka ayamu Hoyura cyankunde niyo mpamvu nyima umwana kugira ngo buri munsi uje kurushya keza umuhamagara ngo mpuza na Esther ngo iyi kugira ngo abone ikiduhuza none amumpaye azongera kumbona aravuga ati nindamuka muhaye uriya mwana sinzongera kumubona kandi we urukundo aracyarumfite aravuga ati kamwima umwana ahamaha buri gihe tujye tugira ute kongere duhure abantu barikira igitabo kiseka reka mubwize ukuri kandi nge nta ubundi bajya bavuga abanyarwanda ni umugano usanzwe ucibwa bajya bavuga ngo ndakwanze nigivamo ndagukunze none wampaye umwana ndakwanze nigivamo ndagukunze ukareka kugihura n'umuntu wanze tekereza namwanze anjugunye umwana mbuze icyo mugaburira yanwaye ibintu none ndamukunda ubu ngubu arimo aranandogera tekereza kuba ufashe ibintu byabuze ibintu yanwaye agafata umwana yataye umwana utaramenya kujya agatungwa n'amata y'ihene ari ngo batunze nuriya amata yene niyo mpamvu ndayemera burangiye mbonye n'ubushobozi nagura ihene nuko ahantu umuntu abakodesha batabona hayororera buri ihene ni nziza amata yene yaramutunze none amaje kwigira hejuru ageze ahashimishije urazuburana nge none ikintu mera mvuga umuntu waje kureba umwana waje witwaje iki ngo naze ngamujyane ngajye kumugura nibanze muri cyuzanye ngo naze nje kumugurira noneho ngo mugure icyo ashaka icyo ashaka si cyo cy'umwana ushaka kuki utakizanye hoye na uburenganzira ufite uburenganzira yarabwiyatse yarabufite kiriya gihe yarabufite ariko yarabwiyatse mwese ko narimbwa ubu none mbaye umugabo mbaye umuntu none reka mbabwire aya genda yavuze ngo ni iki yakora kugira ngo aya genda kumugore we ngo akire nge namukuri namubwiye yuko byabaye kumugore we nta ruhare nabigizemo sibyo ubu nanye ndagira ngo nkubaze iki kibazo ushaka nkora iki kugira ngo umwana wanjye banze kize umugore wanjye numara kumukiza ibindi zabimbaze nyuma ibyo wamukoreye nyine ntago ndi muganga sinzi ariko warabyivugiye waravuze uti we na musaza wawe ubundi ayifaye kandi musaza we yaratuje ubu se mwerekana cyane ngo namfate ngo azaterwa ngashyire ku ivi none se kuba ataraguterura ngo ari ashaka kuzanjyana kuba ataraguterura ngo ari gushyiraho nuko yakuzuye ndamubwira kuko namubwiye ibintu umugore mushiki wawe yakoze uwo mwita ngo umugore wanjye utarabayeho urabizi abangwa yakoze ibiki ngahubwo ngo n'ibindi azakora nyuma ngahubwo nge ningufata noneho nzakora ibirenze kuko nzashyira ku ivi ngo sinzi ahantu yambwiye ngo azajya kundi icyo gihe waramucitse uzabimubaze rero umugore yavuze ngo sibyo kandi nawe usubize neza niba ushaka ko nyine twumva ko atari byo yavuze ngo uramukunda niba utamukunda kuko utari gushuti kugira ngo ikintu kibahuza kiri hagati yanyu kivemo ariko kiza sinzi ikiri kubahuza ni umwana buretse mbanze nkubaze ikiri kubahuza ni umwana uriko arakukwa ku mwana nawe ukamumwima ikintu gihari ni igiki niba ushaka kugira amahoro yavuze ngo mu kiganiro twagiranye cya mbere yambwiye ijambo yararivuze ngo niba Ivan ashaka kugira amahoro mu rugo rwe n'umugore banke umwana kandi bashaka kugira amahoro none wowe niba uvuga ngo nta uzamuha ngo nimushake muzagende gute urumva ko ari wowe none ushaka none wowe ibibazo uri kubyikorera niba umuntu avuze iryo jambo kuki utaryumva nk'umuntu mukuru
Hoya njyewe n'ikintu namwibwirira tureke ibyo nagutumye. Njyewe n'ikintu namwibwirira twicaranye hangaha nkabikubwira turebana amaso ku maso. Ubu kugira ngo ikibazo gikemuke byose biri mu biganza byawe. Nakantu gato urakora. Reka nkubwire. Njyewe icyo nakubwiye cyo kose rikwa nsubiza ibyo nabwiye Keza. Sinzi Keza niba tumvishe nakubwiye niwe ivange mu byacu. Kuko nubushize yonza narinzanye stress mbi kukurumba narindi mpangayitse ho hari mwana twari kurwana nemera Yesu nemera Imana n'umwana wayo nemera Yesu ariko hari ibintu bigera bikakurenga njye uyu mugore simukunda nakubwiye ni umunyarwanda cyo umugani ngo ndakwanze n'igiva mu ndagukunze n'ubwo bizanabaho ubundi udakubwira umuntu wirinda ikiguhuza nawe ibintu bitumuriro faze na netere uko byagenda kose nago bijya bihura faze na netere iyo bihuye bikora icyo bitanga ni short circuit cyangwa bikora siriko ubwo ni kuvanga bugiye gutwika naje cyo mubwiye rero nago wafata umukirisitu n'umurozi ngo bahuze cyangwa n'umupfumu ubwo hagati yanyu ngo ni ikindi mvuze oya mvuze umupfumu n'umukirisitu noya nibyo ndimo ndavuga nakari hagati yacu ubu nibyo ndimo ndavuga mu buzima busanzwe nago wafata Yesu ngo abane na Satani nago ni ibintu bitabangikanye ubwo iyo ufashe Yesu Yesu ari hano jya kwa Yesu cyangwa uje kwa Satani ariko nago wabihuza ni ibintu bidahura nimo mugwa urugero ni umuriro netre na faze nibihura nago wafata umukristo n'umupfumu cyangwa umukristo n'umurozi ngo bahuze nandwo wafata Yesu na Satani ngo bahuze ibyo bintu niko bimeze Nushaka ureke gukora tugaje mu rongo nyawo kandi ubone no guca bugufi bihorere icyo nyine ni umwana wanje nta kiri namara gukira nzabikora muri mpango ni mpango none se wagize gutya nanyi nkagira gutya ya dakora biriya ubu twatumwe tuganira bifatika ariko nibwo neje stress umutwe kaburemereye umuntu agisinzira nta kitamirira na nge wahubwo ndizera ko uba warampaye uwa mwana nta nubwo wakabaye ukimbona hano wanesheje igihe ubunakabaye ndi mu kazi ariko niho ahandi sinzagenda ntamujyanye ariko uko byagenda kose namwe ntimushaka kumuha umwana nawe akagira ati bizabaho ntimuzagira ibyo mumbaze ariko ugere nzavano njyanye iyo umuntu avuze gutyo njye ntabwo nshaka kujya gusesengura ngo mvuge ngo wenda niwe wamuroze ntabyo nzi ariko umuntu hari amagambo avuga nawe ukumva ko hari ikintu avuze nawe uri gutsimbarara ngo ikizaba cyose nta mwana uzamuha none se oya njyewe none ndabyemeye nabanza mukize tuzagana tubihe umurongo nje ntabwo ndi muganga ariko ntabwo ndi muganga kandi byamubayeho nta ruhare nabigizemo icyo ndaguma ngitsimbarareho uriya mwana niba ushaka kumpa umwana uzamume kandi niba kuki nashatse nanjye mujyanye mu bigo byimfu byingo nje kumujyana munaravuze ni umwana ngomba kumupfira kuko ndabyemera ninjye wamubyaye nta wundi wamubyaye niyo mpamvu rero nemera gupfira umwana niyo mpamvu rero reka nkubwire nanjye nibyo nakubwiye niba ushaka uzamume niba utanabishaka nge nzamutwara ntakoresheje yuko ubishaka cyangwa utabishaka cha niyo wakoresha niyo wakoresha kiriya giti mbone mukoresha niba ari ubwiriya wabaga sinze ariko Ivan aciye ariko hari umuntu narakwingiye Imana imwe umugisha yarambwiye ngo burango nago nguzi nabonye handitse ngo nago zinga uburozi bwa Uganda ngo ibintu ngo niba nawe byaramubayeho sinibuka ariko nigize kugasoma nigize kukabona umuntu yarakanyetse ambwira ati nyamara bya bintu biri seriya ati dore ati uyu muntu nawe byigize kumubaho babikwe iriya navuze none no nawe ariko reka nkubwize ukuri nakubeshye numara guhindura ibyo wakoze bikaba none bikajya mu buryo
pe manitse n'ikiganza imbere y'Imana tuzatangira ibiganiro none biciye mu mucyo biboneye tubikerekezo nyacyo apana ibyo kwirwa duhangana ndabyemeye ngiyewe ngemereye hano imbere ya kamera n'inshuti n'abatureba ariko inama zanyu mwakabyaramo aha mgeze narababwiye nyene inama pe mu makomenti muki inama ujye ubanza nawe urega twa dukeneye inama ariko nako twagu iyo umuntu akugira inama muri izo nama bakugira nawe ushunguramo nawe ukareba n'ikintu kizima ntabwo umuntu cyo kugira cyose yakora iyo umuntu akugira inama nawe ubwawe ufata umwanzuro muri izo nama bakugira yende bangira inama ari benshi ntacyo nawe ntayo wigirije byibura umuntu akugira inama nawe uvuga uti se mbigenze gutya cyangwa mbigenze gutya ariko wowe uri gufata ubwo no kuvuga ngo namahitamo nabe uko ndi kubyumva ngewe nuko ngo uyari kuguhitishamo kumuha umwana cyangwa se umugore akakomeza agasara niko nabashije kubyumva nuko uvuga ngo namahitamo abiri ahari kandi ashora ubundi ngewe ubona byose rero ngewe ikintu numva nubwo ari kuvuga ngo aragisha inama sinzi no wamugira inama aho ari buhere kuko we yamaze kwemeza ko atazama umwana ubundi urakugira inama we ngiye nshaka ibiganiro biciye mu mucyo banzike muri kibazo wateje nikimana kumonerwa igisubizo nawe uzabona igisubizo ubwo ari cyo navuze hoya ntimuk abantu ntimukikunde oya ubwo ntimukikunde ntimukikunde ke muri kibazo wateje numara nta kibazo nateje iwawe wari wamboni wawe kibazo ufite wari wamboni wawe naje urwana ngushaka ngo muhungu ariko kutamushatse kiragi suko waruzi kutamushobora none ubonyegeze amaje rero namushobora arashimishije ibyo byice giye simbihakana pe naramuzanye kuko ntari mushoboye ariko ndamushoboye ingufu ufite nizi nese arava mu ishuri afite iki kibazo ubuse wakiruka muri iby'umwana na nyina umwana kiga none subwo ubuse wabonye utabonye ahubwo wowe nubwo uvuga ngo ndi umubyeyi gito nawe ndabona warabaye umubyeyi gito kambyemere nge nabaye umubyeyi gito ndanabyemera byatewe n'ubushobozi buke nari mfite ariko sereka nkubaza umwana twahangaye reba nyine ibaze nawe ufashe umwana umukuye mu ishuri ntushaka gukemura ikibazo tunywa amazi ari mu munyura dutunga nge nawe tu take imyenda umwana urambwira ngo urapfa ngo utwaye umwana ngo kengere kandi rero bandike muri ikibazo umwana nagaragira icyo cyikwitira mare ubu mu mategeko aragana namwemerewe kuko naragira imyaka 7 kandi njye wamukuye mu bwana umwana ubushobozi bwo kumurera hagati yanyu ko muri babiri ni leta ibihitamo mu myaka ageze mu myaka 7 ntarayigira rero ariko mujye tarayigira nabwo abakuwa mutangira ubundi abakuri nyina none nyina ni yamu nyine kankubaza ikibazo kankubaza ikibazo uretse yakabaye kuri nyina kuva ya myaka urumva nagarayigira yakabaye kuri nyina nyina yamutaye umwana ataramenya no kureba no gusa niba uvuga ngo yavuye mu ishuri umwana ndi nyina nk'abanase niyo mpamvu rero agomba kuguma kuri nge kuko ndi nyina nyine reka nkubaze ikibazo kugeza ubu niba uvuga ngo yavuye mu ishuri leta izagushyigikira yuko ukura umwana mu ishuri muto ni iyi niba nta bushobozi ufite nge ndagufite mpereza umwana ngende mushyire mu ishuri kutamugira imwe se leta ari kwemera umuntu uta umwana ataragira ubushobozi kandi uravuga ko ntabwo ufite tuzareba nyine tuzareba tuzareba kwanza nta nubwo ari nuwe ntabwo ari uwanjye ubu ni uwashakira n'uwawe se wamutaye utamureba n'uwo yabyara ahakana ko atari uwe ubwo se uwatabyaye azabyemera ate ko ari uwe nyine mwana n'unkwaremo nkavu oya nsubiza itonde mwana bitaba bibi mbabarira rwose ariko uzi ko wajyanye ni wowe wagiye ku gise we mbabarira umfashe ndumva satana arimo ankurura mani habe kabisa shaka ngiye reka nkubwire rero gusa nakubwira ngiye nama ndabona bizahora gutyo bitazigera bindi ariko reka nkubwize ukuri nakubeshye niba keza ari umujyanama we nawe kugira inama kemura ikibazo wateje numara kugikemura ubundi nawe ikibazo cyawe tugiha umurongo tugikemure ngaho niyishime nyine nagende ajya kubyinira mu ntuzi pfiriya ngo bafite ikibazo imana niyo yonyine ubundi imana niyo kutwica cyangwa ikadushyiraho cyangwa ikatubonega kereka nkubwire buriya iyo utazinutswe uhora ubabaye nicyo kintu umaze kubona uba yivane na muhima savuze ngo ntiyamuma nkamwihorera nkisubirira Uganda nkajya mu kazi kanjye ariko nawe nkazaza kugushakisha n'ubu waje kunshaka kubera urukundo mfite agiye none reka ngusabe imbabazi wambura gakimana ikibazo wateje kubera urukundo nkunda ntago wemera ko nkujya kure ngo ruri kugurumana
yewe we faze nane n'ubuzari uri ababa mubwiye akabagiye bivuze nka kibazo nange sinabyeme umugore wange nubwo arwaye ndamukunda nese uranshaka umbaza umbaze imana y'umujuna irabizi nubwo ngira kuriya nawe arabizi ko mukunda nyine nubwo yenda dafite gutekereza ariko hari giye azaba muri ibi nzamwihorera nigendere uwo mwana mumurekere nk'uko abishaka ariko nawe ya bintu ba wakoze nzi neza mu mutima wazajya horavuga ngo iyo mbimenya nka mu mwaka mutwa ugasanga ibyo wakoze umuntu agiye harenzaho wagiye oya nje ntacyo si byo kimana ariyo muhozi nge nago ndu muhozi nanu uburenganzira mfite bwo guhora mana yo mwijuni yo muhozi wacu ireba ibikwiriye nge pe nago mfite gahunda yo guhora mana urabireba ariko byose biri mu kiganza cyawe oya ntago biri mu biganza byanjye nakubwiye ngo ikibazo gihari ni wowe ubifite ububasha kugira ngo bikemure nushaka kwikunda rero kibiri bukunde nabyo uri umugome ibanewanya ariko bameze sinzi nabonaga rwose mbere ukuntu nabonaga uri umwana mwiza ariko ushaka ukuntu yanyibwizaga tugiteretana nari nzi ko tugeze muri paradizo genda ninzi ko ari isi nshya ngiye kugiramo naho ntago nzi none ngifite amafaranga ngifite twa dufaranga yewe we najya kamuno gakangura n'inkweto nanye naje mboko bo yasanyanga ibyo bintu tubireke kena n'amafaranga yaza tuganire ku kiganiro cy'umwana tureke ibintu by'amafaranga azana imyenda ye n'ibyombo yazanye ahubwo ko numva ufite ibibazo byinshi nkuremere yewe ijyanire ambwiye nka kuremere ubundi ni gute uvuga oya amafaranga oya nabyihorere iki mbese ikintu kivuye mu kiganza kibi ese namenye amafaranga agiye kunkora ibiki umva ngenda bivuze mfite ibibazo byinshi bikeneye amafaranga ariko amafaranga y'uyu muntu ntayo wafata uzayakoreshe uzayajyana wakoresheje biriya wakoze biriya mu gihe utarakora umwana wanjye se wambwiye kode y'ikigo yigaho cyangwa se ukambwira nuze bishyurira ubu ntabwo aribwo abonye ko akeneye uburenganzira shaye umugabo rwose sinzi pe ubundi sinzi nta cyiza kiva mu kiganza kibi kibaho amaboko mabi ntajya amaboko mabi ntajya atanga umugisha wowe niba udashaka ariko mureke imbabazi kuva ngo nabagiye kuroga umwana we yaroze nyina ubu n'abaroze umwana nyina ni nge ubu ushatse kuvuga ko umwana atamuroze nyina ni nge nese ubuzima umwana yari afite mbere y'uko arwara nibwo afite ubu se niba utangiye kugurisha ibikoresho byose ukaba utangiye kumara ibikoresho byo mu nzu ahubwo reka nkubwira iva ufite inyatsi ubuse telefone yanjye sinayigurisha sinaguze aka telefone ka 15 kadafatika ngendaho n'ufite inyatsi pe ngo ndebe ko nafasha WhatsApp telefone sinayigurishije ubuse niba ufashe ibintu ufite ibintu ukagenda ubigurisha kugira ngo ufashe umuntu igiti kibazo yateje urumva atarimo guhima wa mwana se wavuze ko umwana atiga mwana mujye mureka oya niba umuntu avuze ati reka nishyure umwana oya nagende ntabwo nshaka kumenya n'ikigo yigaho imana ahubwo izambabare none se ntushaka kumenya ikigo nigaho ngiye reka nkubwire nagiye no gushinganisha ku kigo ahubwo ikigusetse wagiye gushinganisha dushyireho nzagende nishyure minerivare asubireyo nta n'uruhare ubigizeho uzamenya gute kazajya ahandi nta n'ubwo nzamusubiza hariya reka nkubwire rero ayivane shaye ivane ndabona ariwe ushaka guhangana pe nareba kandi ayivane ushaka ko dukoresha imbaraga turazikoresha twakabaye dukemura ibibazo mu mahoro njye nakubwiye niyo njye napfa n'ubundi niyo bikorera njye n'ubikora uriya ararengana uriya nta ruhare yabigizemo tujya no kumenya n'uriya niyo yari ahari iyo ubikorera njyewe nyine ikibazo wowe nubwo ujya uvuga ngo wakiriye umwami yesu ni ukuri pe uracyafite byinshi byo guhinduka kuko umuntu wakiriye umwami yesu ntabwo akikera umuntu icyambere icyambere cyabaye iki icyambere nyine ngomba guhinduka icyambere wowe ugomba guhindukaho ntukwiye kujya ucira abantu imanza kwifata ukishyira hariya ngo ni ngengo wagize ute ngo waroze umugore wawe ikidendezi bita soro wamu urakizi nkaho wambonye ukwiye kwibiramo karindwi ntacyo kambyemere nzajyaho nimiremo karindwi ukwiye kwibiramo ikidendezi soro wamu karindwi reka nkubwira ivane kuba mba niyoroheje gutya si uko naza ngo mvuge byinshi ngo binanire ariko niba ushaka ko dukemura ikibazo tugikemure neza kandi niba ushaka ko tunagikemura nabi tugikemure nabi ngaho tugikemure neza wakabyaraho uremera gukemura ikibazo wateje nanjye noneho icyawe tukagiha umurongo wowe witwa nyine ndagusabye oya abanza unyumve uransaba iki uretse winyigiraho mwiza wowe urashaka kunyemeza icyaha ntakoze
Mada urabizi ntago ndi mubi. Ibyo birakureba n'umutima wawe nushaka kunyitegeka. Igihe twabanye cyose ntago nabaye mubi. Ubu nibwo mbaye mubi. Nabaye imbaruko mbuza amafaranga. Narakubwiye ngo. Rero ntago nigeze ndamu. N'ubu nongere mbisubiremo. Urabizi ko ngene nabuca bugufi. Mu biganza byawe kugira ngo tubikemure. Ushobora kuma umwana cyangwa ntago uzamuma. Njyewe bakunzi bacu ikintu navuze njyewe Ivani nibyo navuze ntabwo nisubira nake muri kibazo yateje abantu bamugira inama umwe hafi nange oya ndimo ndasaba nagikemura pe ndahita nange n'abadukurikiye babyumve ari mishukana uzigute ko nashobora no kumumuha ahubwo akaba yamukora ibindi birenze biriya nabanza kemure biriya none nge mu mwana kuki se nanamu akahita avuga atireka mwihimureho urumva aracyavanga baramukunda ahubwo baracyankunda urumva yabuziriya yabuza aho yerekeza ashobora kuhita avuga atireka mukureho nimara kumukura ubwo yemeye gukura ko mu mwana yavuga atireka noneho nyina mukureho ari uriya niwe nyina nubwo mumbwira ngo yaramubyaye yaramugeze yaramureze mbanze mbabwiri nge Shakira uriya gwareze niwe nyina umuntu wakureze abari ufata nk'umwe niyemere nyamara kubikora iyo ntabyara se yari burere yewe iyo ntabyara yari kurera iki umva nkubwire ahubwo si yatarera urungu abariho nini yatarera abariho nakubajije iyo tarera bariho iyo ntabyara nune se reka nkubwire kubyara nturere wabyaye n'umusaza arabyara umwana akaba kereka nkubwire nge hari ibintu ndambiwe yewe reka mbabwire hari ibintu ndambiwe kereka mbanze mbabwire ijambo hari ibintu ndambiwe kuko nimwongera no kumpamagara ndo bana n'ibintu duhoza nge ntago nzongera no kubitaba rwose ubundi cyane kugira n'abafana babireba bari tunasoza keza uyu ushaka kumuha umwana yamara kumumuha akavuga ati none reka ndimbure kumumpa byihore uziko nshaka gutangira gapfa umuntu ufite ubushobozi ngana kuriya ubukora biriya ubu ntago nyikwinjira ngo umuhe umwana kumumpa mureke keza ikintu ngiyewe ngiya Ivan ntazongere kumpamagara ntazongere kumpamagara ibintu byo kujya nza buri munsi duterana amagambo imbere y'abafana nyamara reka nkubwire ntago ibintu bishaka uzarimbuka icyo nzi cyazarimbuka ntacyo uzarimbuka mwana ntacyo ibintu byo kujya amamagara ntesha igihe kuko ngiye ubu ngubu vuba ndahita nanisubirira Uganda oya ngereka nkubwire ngewe niba uri umuntu uduhuza umugira inama nta n'ibindi ngusaba ngewe ntabwo ari njye umugira inama nimwe mwakabanza abanza kimwe cya kibazo iby'umwana tuzabikemura inama mukumvikana nayo kumvikana byabananiye reka mbabwire murakoze bye nacyo n'ubundi narubagize ikigende gifite